nguhaye ikaze mukunzi w'ibiganiro byacu, nguhaye ikaze kuri Hot 250 TV, nguhaye ikaze kuri Rainbow 250 TV. Izo channel ebyiri nizo zifatanya kugira ngo ibiganiro bibashe kugeraho gatanu kuri gatanu. Nge ndi Samuel wihanganye. Uyu munsi nkuko twagiye tubasezeranya muri video zatambutse, tugarutse nanone kugira ngo tuganire ku bijyanye n'ubwoko bw'amaraso groupe ya B. Ahangaha tugiye kugaruka ku bijyanye na meal plan cyangwa se gahunda y'imirire kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa kane, ariko kandi nyuma muzabona ikiganiro kizava ku munsi wa kane kugera ku munsi wa karindwi. Bivuga ngo ni iminsi 7 aho tuguha gahunda yo kurya kuva mu gitondo kugera nimugoroba. Reka rero dutangire n'umunsi wa mbere aho tugiye kurebera hamwe gahunda y'ibyo ugomba kurya mu gitondo ku isaha 4, ku isaha 6, ku isaha 9 ndetse n'isaha ya nimugoroba cyangwa se dina bitewe n'igihe uyifatira. Icyambere tugomba kwibutsa nuko iyi gahunda ntabwo isimbure gahunda zijyanye na gahunda zo gukurikirana ibijyanye n'imirire. Niba ari indwara runaka ufite, ni byiza ko wakegera muganga kugira ngo akwandikire imiti igomba kugufasha. Ni byiza ko wakegera muganga mu by'imirire kugira ngo akugire inama uburyo wakitwara, ariko kandi ni byiza ko wagerageza iyi gahunda warangiza ukazaduha ubuhamya niba ari cyo yagufashije. Iyi gahunda kandi bifatanya n'ibijyanye no gukora siporo, bifatanya no kunywa amazi cyane, bifatanya no kugira discipline mu mirire, koko niba ushaka ko izaba effective cyangwa izabasha gutanga umusaruro. Umunsi wa mbere turakugira inama duhereye mu gitondo. Breakfast uzafata tever cyangwa se itase ya green tea, icyayi cy'icyatsi kibisi. Aho ngaho ushobora kongeramo citro cyangwa se indimu. Ushobora kandi nanone icyo cyayi ugifatisha umugati w'ikigina cyangwa se brown bread. Ku isaha 4 rero, isaha 4 n'ukuntu ubuze kubigenza, urafata 1/2 cya litiro y'amazi, nurangiza uze gufata na pome imwe. Aho ngaho ni isaha ni cya gihe ni mu gitondo. Ariko kandi ubwo tugeze kuri amasaha twita snacks saa 4, none ka tujye kuri lunch. Lunch rero uko uza kubigenza, urafata 1/2 cy'ipapayi, nyuma y'iminota 10 ufate amashaza, ndetse kandi urafata poivro, nanone kandi ufate tungurusumu, ufate itunguru, ndetse ufate agatoki 2 cyangwa 4 du PS 4, nanone kandi ufate kokombre. Aho ngaho no kuvuga ngo ufate epinari, ufate seleri. Ibyo bishobora kuba bitekanye, birashoboka nta kibazo. Ikindi nanone imboga nanone ni ngombwa kuzongera, nuko mwabonye muri video yabanje. Abantu b'ubwoko bw'amaraso bwa B nanone ni byiza gukoresha cyane imboga ndetse n'imbuto. Aha rero nanone tugere ku isaha 9 cyangwa se kuri snacks, aho turibuze kugira nanone kongera gufata 1/2 cy'amazi, nanone 1/2 cya litiro cy'amazi akonje, uze gufata pome imwe, ndetse ufate na orange cyangwa se udusate tubiri twa orange. Aho ngaho ibyo ngibyo biraba bihagije kuri iyo saha 9. Tugeze rero nimugoroba kuri dina, uraza kugerageza gufata 1/2 cya litiro y'amazi. Byumvikana ngo duhuje bimaze kuba litiro zigera muri zingahe? Zimaze kugera muri litiro, urebye uko twagiye tuzikurikirana, zimaze kuba litiro 2. Unabishoboye kongeraho ukabagera kuri litiro 3 bitewe n'ibiro ufite, bishobora kubasha kuba byaba byiza. Aha ngaha nanone kandi ushobora kuza kuhafata, nyuma y'ari amazi yo kumaze kuyafata, ushobora kuza gufata jus iri naturel ivanze, aho ishobora kuba ivanze. Urugero ushobora kuyivanga ufata amatunda, warangiza ukaza gufata akananasi gatoya, warangiza ukaza gushyiramo ikinyomoro, iyo jus ukayikoresha. Ariko kandi ushobora gufata igikoma cy'uburo, ndetse ushobora kuba cyagira gute cyagufasha. Ibintu bitoya gusa, warangiza uwo munsi wawe ukaba urarangiye. Ariko kandi nanone ikindi twakongereraho nuko mu byo kurya, mu gihe biriya byo guteka, ugomba gukoresha amavuta meza, ari amavuta ya olive. Reka rero turebe umunsi wa kabiri. Ku munsi wa kabiri turaza kubwira ngo uzafata mu gitondo, uzafata jus y'ipapayi ndetse n'ibinyomoro bivange. Ubwo mu gitondo wigire mu kazi. Nurangiza isaha 4 uraza gufata 1/2 cya litiro y'amazi. Nurangiza ushatse uraza gufata urubuto, urafata pome
nurangiza ubishoboye wakikomereza akazi kawe. Hanyuma ku isaha cyangwa se kuri lunch uraza gufata intoryi, ufate poiro, ufate poivro, ufate karoti, aho ngo ni ibijyanye bigize imboga. Nurangiza kandi ahangaha urashyiramo ka tungurusumu, ushyiramo kokombure, noneho uze gufata umuceri ariko wa brown cyangwa se brown rice cyangwa se umuceri w'ikigina. Aha nanone kandi uraza gufata 1/4 cy'inanasi kuri iryo funguro ryawe. Nurangiza uze gufata urundi rubuto, ushatse wafata akavoka cyangwa se ugafata umuneke, nta kibazo. Hanyuma ku isaha ya snacks cyangwa se saa 9 urafata 1/2 cy'igikombe cyangwa se itase ya juice. Iyi juice rero urafata utumoroso tubiri tw'inanasi, uze gufata citron imwe, ushatse wafata turmeric niba uyizi ugenda uyishake. Iyo turmeric yagufasha, cyangwa se wabona muringa ushobora gushyiramo utuyiko tubiri, warangiza ukaza gukora iyo juice warangiza ukagira gute ukayikoresha. Iyo ngiyo ni nziza kandi ni nziza cyane, izabasha kugufasha. Isaha rero cyangwa se ku masaha ya nimugoroba aho tugeze kuri dinner rero se nimugoroba kuza kubigenza urafata ibintu bike cyane. Uraza gufata ji y'imbuto rero uri buze gukoresha, uraza gukoresha inanasi, ukoreshe ipapayi, nyuma ukoreshe ibinyomoro, ndetse ubashe kubona inkeri wakoresha inkeri cyangwa se imizabibu. Ahangaha uwo ni umunsi wa kabiri. Ku munsi wa gatatu uraza gufata mu gitondo igikoma cy'uburo bwiza, uze kugerageza umenye ko butunganyije neza. Nyuma uraza gufata soya nkeya ubivange, nurangiza ubikoresha. Ushobora kuza kandi none gufata citron ebyiri cyangwa se ziriya mbuto nyine za citron, nurangiza ubwo aho ni mu gitondo. Saa 4 urafata 1/4 cya litiro y'ikirahure cya ji. Aho ngaho ni ji uraza irimo inanasi, irimo citron, ndetse kandi ushobora kuza gushyiramo na turmeric, nta kibazo. Hanyuma nitugera kuri lunch uraza gufata ibinyomoro, uze gufata kandi nanone imbuto, ngo aho ni imbuto z'ibinyomoro. Noneho nyuma uze gufata imboga uraza kuba ufitemo shufurere, ugiremo imiteja, nurangiza ushyiremo indagara, nurangiza ushyiremo imboga rwatsi za rengarenga cyangwa se dodo bitewe n'uko mubyita, poiro ndetse na poivro, nurangiza ushyiremo ka tungurusumu, ushyiremo seleri ndetse na ka perisile. Nurangiza gufatisha umuceri, bayigize wakoresha umuceri wa brown. Aho ngaho ni ku isaha y'isa 6 cyangwa se kuri lunch. Hanyuma snacks uraza gufata 1/2 cya litiro y'amazi. Nyuma uze gufata nanone ibinyomoro, uze gukora akaji cyangwa se imbuto z'ibinyomoro. Aho ngaho nabyo biraba bihagije. Nimugoroba rero no kuza kubigenza uraza gufata 1/2 cy'ikirahure cya litiro cyangwa se ikirahure cy'umutobe w'imbuto. Uyu mutobe w'imbuto rero uza kuvanga, uze gufata umwembe, ufate watermelon, ufate marakuja, ndetse ufate n'ikinyomoro. Ubu ni umunsi wa gatatu. Ku munsi rero wa kane mu gitondo kuri breakfast uraza gufata potage. Iyi potage ishobora kuba byaba byiza ari potage y'imboga. Ahangaha ushobora kuza gufata epinari, warangiza ugashyiramo ikirayi, warangiza kandi none ukabisya. Wamara kubisya ukaba ufite citron ebyiri ku ruhande, warangiza ukaza gufata na wa mugati. Ibyo ngibyo ukigira mu kazi. Saa 4 rero uraza gufata 1/2 cya litiro y'amazi cyangwa se eau gazeuse kuba babasha kuyibona. Nanone kandi ari amazi asanzwe washyiramo indimu, nta kibazo. Hanyuma kuri lunch cyangwa se saa 6 uraza gufata marakuja, uze gufata kandi nanone ifi, uze kureba ifi nziza uyitegure. Nurangiza yafuze kushyiramo poiro, ushyiremo poivro, ushyiremo tungurusumu, ndetse kandi ushyiremo karote, kokombure, igitunguru ndetse na kayipinari. Nurangiza uze gufata ikirayi cyangwa se wafata ubugari bw'imyumbati, nta kibazo. Hanyuma uze gufata imbuto ka citron ku ruhande hariye. Nurangiza saa 6 yawe cyangwa se amasaha yawe ya lunch araza kuba ameze neza cyane. Hanyuma rero snacks uraza gufata 1/2 cya litiro y'amazi. Amazi ni ngombwa cyane. Nurangiza uze gushyiramo agace k'indimu, hanyuma wikomereza akazi kawe. Hanyuma ku isaha ya nimugoroba
uraza gufata imbuto za mbuto twavuze bibaye byiza ahangaha waza gukora ka salade none ukaza gukora ka salade ndetse ushobora kuza gukora ka salade k'imboga zitandukanye cyangwa se ukaza no gushyiramo pome. Ahangaha icyo navuga ushobora gukora salade ya pome warangiza ugashyiramo igitunguru warangiza ukaza gushyiramo karoti nziza wakase neza utaziharuye rwose kuko kiriya gishishwa cy'inyuma ni ngombwa warangiza ukaza gufata ako gasalade ukaza gufata nanone kandi imbuto ku ruhande warangiza ibyo birabaye. Uwo ni umunsi wa kane rero. Hanyuma ndakurarikira kuzareba ibindi bice harimo umunsi wa gatanu uwa gatandatu ndetse n'uwa karindwi. Ni ukuvuga ngo iyi meal plan cyangwa se gahunda y'imirire igomba kumara igihe kingana n'iminsi 7. Ibi ugomba kubifatanya no gukora siporo. Ibi ngibi kandi ugomba kubifatanya no kurya indyo yuzuye. Twabyumvishe ibyo uzaba uri gufata amanga ariko kandi nanone wibuke kugerageza kwirinda by'umwihariko ibintu bifite amavuta menshi. Harijya mu byo twakubwiye uzajya ukoresha uzajya wibanda cyane kuri amavuta ya olive. Nze gusoza rero nkubwira ngo wakoze cyane kureba ikiganiro cyacu ahise wifuza ko twagukorera ibindi bihe. Uramutse hari uburwayi runaka ko twaza gusobanurira, uramutse wifuza ko kuri business hari umuntu twaza gutumira cyangwa se twazagerageza kugira ibindi tukureberaho nabyo tuzabikora mu biganiro bikurikiyeho. Ndakurangira rero igikoma cyiza. Niba ufite umuryango ukunda, umuryango ushaka kubona intungamubiri, ndakurangira igikoma cyiza cyitwa Kirenga Mixture Polish. Gikorwa na company Rainbow Health Food. Ikorera hano muri Mike ariko kandi igikoma gisanga muri supermarket zitandukanye hano mu mujyi wa Kigali ndetse no mu ntara niba cyane tukaba twakibagejejeho. Ahangaha ndaza kubwira ngo hamaga kuri 078 450 9657 cyangwa se ugahamagara kuri 078 558 8 iki gikoma twarangiza tukakikugezaho. Ntabwo ibi byonyine tugira inyunganamire zitandukanye zifasha ku ndwara zitandukanye, tugira ubujyanama ku mirire ariko kandi nanone tukagufasha kugira ngo niba hari uburwayi runaka waba ufite tube twakugira inama ndetse kandi niba ikiganiro wifuza kuza gutegurira nabyo turahari ku bwawe. Wibuke gukora subscribe, usangize inshuti zawe ibiganiro kandi nanone ukore share. Ni Rainbow 250 ndetse na Hot 250 TV hose ukore subscribe, nta kibazo, ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Murakoze cyane, nakagaruka. Bye.